Ni zimwe muri couple za mbere mu Rwanda zitanga ibyishimo ndetse n'umunezero mu mitima y'abantu benshi, nyamara abantu babatega iminsi nibenga urukundo rwabo ntabwo ruzaramba. Uyu munsi ntabwo tugiye kuvuga ku buzima bwa Kazuba na Derek, ndetse nta nubwo tugiye kuvuga ku nkuru y'urukundo rwabo. Benshi bakomeza kumbaza ati: "Ni gute Kazuba na Derek baje guhura, ariko ku inshuro bakaba bahisemo gutandukana?" Benshi mubakunda mutanabazi, ibyo byo ndabizi ko hano ndagira ngo mbasobanure buri kimwe kugira ngo tugendane neza tudasigana hagati yanjye namwe. Uyu mukobwa mwiza nyir'uburanga useka neza nka Bikira Mariya disi, benshi bakunze kumwita Kazuba, ariko ibi si byo. Ndagira ngo mbikosore maze mbasangize amazina yiswe na se na nyina. Ubundi story y'uyu mwana ukuntu yatangiye kugeza avutse, kugeza akunzwe n'abantu benshi batandukanye. Mu gihe yari akiri umwana muto ataramenya guseka ngo ndetse amenye no gusabana n'abakuze, ahangaha ndakeka ko kuri buri wese birumvikana, yari akiva mu nda ya se na nyina. Se na nyina mu kumwitegereza batowe uzasaza abasore benshi mu minsi izaza. Kuva ubwo aho niho yakuye izina baberanye kandi urebye bakwiranye, amazina yiswe n'ababyeyi bamwita Usanase Kaneza Debora. Njye wumva kandi tugiye kubana mu kiganiro cyose kirambuye banyita Ngabo y'Isonga ku Isonga. Mbakunda cyane nk'uko munkunda. Niba ari ubwa mbere ugeze hano, wiyumvemo ikaze, kandi nk'ikimenyetso cyo kudushyigikira ukande subscribe, share, like ndetse na comment kugira ngo tujye tubana mu nkuru zacu zitandukanye ndetse n'ibiganiro byacu bya buri munsi. Umusore waciye mu buzima bugoye kandi butoroshye, uyu nawe ndakeka benshi muramuzi, ariko ntabwo muzi amazina se na nyina bamwise. Benshi muri mwe bakunze kumwita Derek wa Kazuba, ariko se ubundi ukuri kwa nyako ni ukuhe? Ese ubundi amateka yaranze ubuzima bw'ubundi ni ayahe? Kugeza avutse kugeza none abantu benshi bamukunda ndetse bakamukurikirana kuri social media zitandukanye, aho benshi bamwita Derek wa Kazuba. Ese nibyo koko ni Derek waremewe Kazuba? Ni amazina agira yiswe na se na nyina? Iki kibazo benshi baracyibaza, ariko ntibagitindaho iyo babonye batari kukibonera igisubizo. Ubundi amazina yiswe n'ababyeyi bamwita Ndekwe Emefred, ariko abantu benshi batandukanye kuri iyi mihanda baje kumumenya nka Derek wa Kazuba. Nubwo aba bombi baciye mu buzima bugoye kandi butoroshye, gusa umubano wabo wakomeje gukura, bakomeza gukundana ndetse no gukomeza kubana. Unyite Ngabo y'Isonga ku Isonga, mbakunda cyane nk'uko munkunda. Nk'ikimenyetso cyo kudushyigikira ukande subscribe, share, like ndetse na comment kugira ngo tujye tubana muri video zacu za buri munsi.